credo giuseppe na uya baye umwe mu ba mbere bagambaniye icyo twakwita se nk'igihugu cya Congo kuko kwihutira kujya muri Qatar nta uruhushya ntati ni ukwihenura byose biragenda biganisha Congo mu kangaratete kuko perezida giuseppe ibyo akora arumva ari guhima abanyarwanda cyangwa se igihugu cy'u Rwanda ariko muri make yirengagije ko u Rwanda atari igihugu gihimwa atari igihugu cyita kuba cyakorewe ibyo abantu bose biboneye uko babishaka. U Rwanda ni igihugu kizi kugenzura umutekano ndetse no gushaka ibisubizo birambye. Mu by'ukuri rero Perezida Tshisekedi baramusaba guca bugufi nk'uko bivugwa ko Qatar yasabye Perezida Tshisekedi kwicisha bugufi no guharanira uburenganzira bwa muntu akibuka inzira y'ibiganiro kugira ngo amahoro yongere agaruke muri kano karere k'ibiyaga bigari. Ese Perezida Tshisekedi koko mu by'ukuri yaba yitayari kwemera ko habaho ibiganiro ku mpande zombi ndetse amahoro akongera akagaruka muri kano karere k'ibiyaga bigari? Nibyo abantu bategereje kwibaza. Reka ngushimire, ndabona imvura ikomeje kuba imvura. Reka amakuru yacu tuyasoreza aha, tuze gutegereza ibyo Perezida Tshisekedi ari buze gukura muri Qatar. Reka benshi baravuga bati Qatar ikwiye kwicara ku ntimwe kigakemura kino kibazo ndetse igashakira igisubizo kirambye kuri ibi bibazo by'umutwe witwaje intwaro wa M23. Reka ngushimiye cyane rero wowe twabanye ku makuru ya buri munsi kugira ngo ababaze ikiremwamuntu magingo aya. Rero bamwe Urakoze cyane rwose. Reka tubashe kubabwira ko ubungubu ibintu bikomeje kugenda biba ikibazo gikomeye mu mujyi wa Goma. Tuzi kuko ari kuboneka umutekano, none ahantu haba atari kuboneka umutekano nari kugaragarira umutekano muri cya gihugu cya Kongo. Tuzi kuko ari cyo gihugu gikomeye ndetse kinafite ubutunzi bukomeye cyane muri Afurika, igizwe n'ibihugu 54, kandi wibuke kuko ari nacyo gihugu kinini. Weho urabona inzira z'amahoro ari izihe? Ese umutekano uzaba waba werekeje hehe? Perezida wa Kongo ari we muntu wabayeho nk'umuntu mbere. Ugomba kumenya Perezida wa Kongo kuba ndumva ahantu waba wagiye ama network ari ikibazo. ndi kukubwira nti perezida wa Kongo usibye kumutakagiza ntago ari umuperezida mwiza habe na mba, kuko icyagiye kigaragaza perezida wa Kongo ko atari umuntu mwiza ni uko yagiye afata abaturage avuye mu rw'ikinyarwanda akabima agaciro. Yego, none kuri weho ubu kugeza kuri iri saha ni abahe bantu bamushyigikiye cyangwa se ni abahe bantu batamushyigikiye? Ko tuzi yuko byanze bikunze ntabwo ariko bose bamukunda, ni ibintu tuzi. Wewe urabona ari abahe bantu bamushyigikiye muko bitekerezaho? Njyewe ikintu nakubwira bwana munyamakuru, kandi ugomba kumenya n'uko perezida wa Kongo tutajyega cyangwa ngo tujye kubeshyanya, perezida wa Kongo ni umwe mu bagabo batigeze baha agaciro ikiremwamuntu kugeza ubwo bamwe na bamwe bambuye ikiremwamuntu cyangwa se abakurikirana intambara ibera muri Kongo agaciro, kuko abaturage bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda bagiye batabaza ibihugu mpuzamahanga bikarebera. Ubu rero nta kintu na kimwe guverinoma ya Kongo yakora cyatuma buri muturage yishimira ibikorwa guverinoma ya Kongo ikomeje gukora, kuko ubugome guverinoma ya Kongo ikomeje gukora nibwo bwagiye bugaragaza ko perezida wa Kongo ari umwe mu bagambanyi bagaragaye ku ruhando mpuzamahanga kugeza ubu ngubu. Magingo aya amakuru yemeza ko perezida wa Kongo Felix Antoine Tshisekedi hatabayeho kuba bamukebura ndetse no kumuganiriza hashobora kuzaba izindi bitari byiza zizakomeza gushyira igitutu gikomeye mu baperezida batandukanye ba kano karere, aho bivugwa ko perezida wa Kongo Felix Antoine Tshisekedi bamusaba ko yakwemera akinjira mu biganiro hagati ye n'ingabo za M23.
Yego none bwana munyamakuru nkuko dusanzwe tugukeshaho ubumenyi bwinshi cyane ndetse n'abakunzi ba mitaryo wenda bavuze koko bakwishimiye kugeza n'abavuze ko byaba na byiza unatanze na nimero ya bakaba bayigufashirizaho mu gihe uba wabuze ibikoresho runaka nimero ya wayitanga kugira ngo barebe koko ko ari ikintu bazajya baguha yego ufite umutima wo gutanga rwose nta kintu na kimwe umuntu yamunganya ni 0 7 10 41 9 1 kuri momo yitwa Ekobwimana Estake murakoze cyane turabakunda cyane yego rwose ubu wari watanze igitekerezo ndizera koko biri bwagende dusoza amakuru ugira icyo usangiza abakunzi ba Mr. Joy Ndatiri icyo nabasangiza ni uko mbakunda cyane kandi mbahora ku mutima bajye bakomeza babane natwe mu makuru ya buri munsi tubagezaho baba ba mbere ku makuru tubagezaho kuri Mr. Joy na TV tubizeza ko tuzajya tubagezaho amakuru atandukanye mu bice bitandukanye by'igihugu cya Congo ndetse no mu nkengero za kino gihugu tuhari ku bwanyu turabakunda cyane murakoze cyane bakunzi ba Mr. Joy na mwebwe na kindi musabwo si byo gukora sabone cyangwa se subscribe kugira ngo mwiyumvire musesenguza bigize umunyamwuga ndetse unakomeye cyane mu isesengura kimwe kugeza kuri izi saa twiyemeje ko tuzajya dukora na gatanu kuri gatanu amasaha 24 kugira ubwoba abaturage bo muri uyu mujyi muto wa Bweramana kugira ngo babone uko basahura ibyo byose ngo byatangiye mu gace ka Nyabibare ahavugiye amasasu menshi cyane yavugiye aha hakaba ari mu kilometero kimwe uvuye Ibweramana abaturage bo muri ako gace ka Bweramana bakimara kumva amasasu yaturukaga Inyabibare bahise batangira kwiruka kibuno n'amaguru ndetse ubu ngubu kugeza kuri izi saha ibintu bikaba biri kuvugwa ko byanze bikunze M23 ishaka guca agasuzuguro yego ingabo za M23 guca agasuzuguro byaba ari igisubizo gikomeye kuri guverinoma ya Kongo cyangwa kuri guverinoma y'u Rwanda bwana munyamakuru ntabwo icyo kibazo ubashije kuba watubaza ntabwo twabasha guhita tujye gusubiza mu buryo ushaka ahubwo kugeza kuri iri saha leta y'u Rwanda ntiyigeze ibyivangamo n'umunsi n'umwe ahubwo perezida Tshisekedi n'ubwenge bwe busa nk'aho bushaka kuba bwateranya imahanga ndetse kugeza kuri iri saha M23 iri ukwayo n'u Rwanda narwo ruri ukwayo ndizera ko n'uwanabisobanura ko atasobanura ngo u Rwanda narwo rurabizi ibi ngibi nibyo mu gihugu cyabo mbere yo kugira ngo abanze kuba yagirana n'ibibazo byo hanze nabanze akemura ibyo bibazo byabo mu gihugu cyo hagati yego urabibona ko perezida wa Congo Antoine Tshisekedi abantu benshi bagiye bona bitangaza baravuga bati perezida wa Congo Felix Antoine Tshisekedi ni umwe mu bagabo batigeze baha agaciro ikiremwa muntu cyane cyane abaturage b'abanyamurenge kuko bakomeje kugenda bagaragaza inda bafite ko perezida wa Congo atigeze abumaha biza kuvuga ko rero perezida wa Congo Felix Antoine Tshisekedi uyu mugabo yamanje guca agasuzuguro k'ingabo z'abarundi akomeza kuzigambanira azohereza muri Sabyinyo n'ahandi muri Kibumba ahantu